Nibyo yambazaga. Ubu nari Cisha mvuye guhaha make. igitenge, Cisha ndi gushaka undi make. bugutungure. Ngo None None urifashe uraje ujunuka tu. wisaza. Ngo byari ngo Yego, bigenze ko bite? wamana. Uretse nkubwire, si amakuru, sibyo nakubwiraga? Ibyo Iki wambwiraga. gitenge ngiye kugisubizayo, Oya. bampe amafaranga. Oya. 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 Mubabarire, mubabarire. Mubabare. Mujyanama, mujyanama. Yego. Komera, komera cyane. Ni amahoro. Yesu nashimwe. Yazihimbaza. Umeze ute? Ni amahoro. Igira hirya. Mwebwe mumeze mute? Uzi ko utajya wica gahunda? Oya, ntabwo njya nica gahunda ariko. Hariya mu rugo ni amahoro? Ni amahoro. Amakuru ya William? William arakomeye. Arakomeye, ibintu ni amahoro. Ni amahoro pe. Rero impamvu nari nkuhamagaye, urakoze kuza ntaragera mu rugo. Yego. Urabona umudamu wanjye muguriye agatenge rwose Uguze ku munsi agatenge keza. w'abakundanye. Erega nanjye buriya nzi Umva. kureba, ariko ugafate witonze. Warambwiye ngo hari ukuntu ngo umuntu ngiye afite inzara nini ngo agakuraho ibara. Yego komana. Ndagakuraho ibara se naragakoze? Ewe we, ni keza cyane. Hanyuma se harimo ndibaza ngo ndamutungura gute, mu buhe buryo, kugira ngo Nyirangazari mushimishe ku munsi wa Seva? Rero Nyirangazayo uramubwira, uragenda ntugire icyo umubwira, winjire mu mutungure. Uragenda ugatwara impano neza gutya, mutavuganye, nta kintu azi. Ntawe nyine, uri umuntu mukuru. Ubwira nti chéri wanjye Chéri, rwose. Ngwino unyambire. Mbese- Uhita umubwira uti: "Chéri, ngwino unyambire." Mbere yo kukuyambira ahita umubwira ati Njye aranyambira ameze gutya. Wagahishe. Mpite nkamukubita gutya. Ehe. Ubwira nti komera Ako kantu. Uko nguko. Uko nguko. Aha, ahubwo Umva, aragushima. Reka, ariko nabonye ashima bigoranye. Nyirangazari ntekera n'umureti ni akambwira ngo habuze gato ushiriye. Reka, reka, reka. Aho kugira ngo amwiremere isi buriya, ariko Umugore wawe n'uwanjye. Ariko N'uwanjye. n'uwawe. Uriya muse. Ariko icyo nkubwiye, wagahisemo. Oya, kano gatenge wumve. Uriya ugafate musubu wagize wumve. ngo wararyamara. Reka, reka. Ubu nawe mpaka aruhutse. Harya ejo si Saint Valentin? Ejo gira uti mu kanya, ahubwo twe turayikwizihiza. Mu kanya wa mugani. Ni ukuvuga ngo nkimuhereza impano, Saint Valentin irabitangiye. Njyewe ntibari bukanzanirira. Eh? Ubu barakanzanira. Ah, ubwo utangiye kuvuga gutya, Ah, wabona none utifunze. William naryama. Ntabwo agomba Oya, kuryama. agomba kurya. Reka, ntabwo urugo rubaho nk'urundi. Wabona wakuzaniye ingorofani yenda. Ntabwo nayemera. Eh? Waguze Nyirangazari agatenge keza. Bakaguha ingorofani. Ntabwo nayemera. Izi ni wayitundishamo Ngeze ncunga ingorofani. Wayitundishamo umucanga Umucanga se ndubaka? Ugakora ikiyede. Kare kare kare. Nawe uba ushaka igitenge. Ariko abagore muri bamwe barabizi. Ega nibyo, nibyo. Muba mushaka Iyo gusa neza. wambaye neza ugaragara neza, umugabo wawe ukamuhesha ishema. Wanjye ari biriya ni ibiki ndi kureba? Nizere ko ndimo ndarota. Umugabo wanjye n'umugore wa William, ndabona afite n'igitenge we, nkabona kumbe igitenge yakangurira arimo aragihereza umugore wa William. Mbeke baraze bambone, ndaje mbatwike, nta soni. Ariko neza abagore aba bantu bamwe ubu nawe. Mandwa za mama, ndapfuye! Mumbabarire mumbwire, tutabeshyanye, nta nubwo ushobora gukorwa n'isoni. Ariko se madamu. Ariko uranze urananiranye hano munsi y'igiti koko, nta n'ahandi hantu mwari mugira? None se munsi y'igiti turi Ariko gukoramo? reka, wamburanye iki? Wamburanye iki hahandi uza kwihugika n'undi mugore hano munsi y'igiti? Ariko ubwo iwase muneniha n'agaciro mukajya n'ahantu hihishe. Wagiye usakuza. Ariko mva, reka n'ubundi wo nkubwire, nako madamu William, nako si madamu William, ngo ni makuru. Ehe. Iyo uzi ugahagararana n'umugabo wanjye, umugabo wamuburanye iki? Ndakumva. Nicyo ataguhereza ku buryo uzi urega mwihugikanya, arimo aragukoraho nawe umukoraho? Urangije kuvuga se? Ntavuga se? Ubwo urumva wumva wowe mufite n'ikintu cyo kuba urumva Nyine ufite impamvu yo wabirangije? kuvugana nanjye. Musubize. Nta soni. Iyo uza usanze abantu ntunabasuhuze. Ako nabasuhuza iki? Icya mbere, Ntunabaze dore, ibyo nari barimo. mfite ibimenyetso bibiri: uri kumwe n'umugabo wanjye, muri ahantu wihishe. Umugabo wanjye avuye hano Ariko ambwira ko se agiye hano ku kazi. Nyiragasi. Aha Arambwira mu ko agiye muhanda ku hano kazi. hihishe gute? Hano mwari muje gukora iki? Ni muri munsi y'igiti. None se igiti nicyo Ari umugabo wawe na William, uba ubona ugaragara mu nzira ni Ni ku buryo umugabo wumva ko wanjye. natwara umugabo Ni wawe. umugabo wanjye. William uko ari Muri William iki? William ni umugabo wanjye. Witonde. Witonde, ntabwo Ibyo ngibyo namuciye. bireke, ibyo bireke. Ariko Nyiragaza, ntabwo nakubwiye ngo mbere yo kujya uvuga jya ubanza usesengura? Na ariko ubwo urumva nasesengura iki? Unasobanutse. Ibintu bigaragarira amaso, urumva ari ngombwa ko umuntu asesengura? Amaso- Gusa urabona umugabo wawe yaranguriye Amaso igitenge. yawe. None n'indi yari akikora, wabonaga ari cyangwa uri Uzi kukiguhereza. William ibitenge ari bungurire uyu munsi? Ariko ari bukugurire. Birenze Sawa. kimwe. Nyine. Ariko Nyiragaza, reka nkubaze, ubundi uba ubona njye n'amakuru ati ikiduhuza ari ukuguca inyuma? None se ubwo ni iki ntabona? Kuki tutaganira ibintu bisanzwe se? Ibisanzwe se, ibisanzwe mukoranaho se? Cisha make, cisha make. Ko Yari ari kumbaza ukuntu ari buguhe Saint Valentin. Ngo iki? Nibyo yambazaga. Ubu nari mvuye Cisha guhaha make. igitenge, Cisha njye gushaka ubundi make. bugutungure, Ngo none None urifashe uraje ujunuka tu. wisaza. Ngo byari ngo Yego, bigenze ko bite? wamana. Uretse nkubwire, si amakuru, sibyo nakubwiraga? Ibyo Iki wambwiraga. gitenge ngiye kugisubizayo, Oya. bampe amafaranga. Oya. Oya. Oya, mubabarire, mubabarire. Mubabarire. Mbabarira n'ukuri kw'Imana, mbabarira. Ese umugore wawe siko ateye? Hanyuma Oya, Uramuyobewe. nawe ariko wijomba amako. None, nagufata ukuri. Urabura kunga umuntu ngo niko nteye ngese. None. Nteye. Hanyuma wumva wabonaga iki gitenge ndimo ndakimuha cyangwa mubaza Nyine ukuntu bugutungure? habayeho kutamenya, mbabarira. Nyine mbere y'uko uza usabangabanya cyangwa udungabanya ibintu uri kubona ku muhanda, ubanza umenye ngo iki Wisaza. giti muri munsi y'igiti kubera iki? Nyine Muri kuganira ibijyanye n'iki? Nasabye imbabazi, makura, mbabarira. Nanjye naziguhaye, reka njye Nanjye kugurisha. naziguhaye. Oya, ntabwo wabinkora. Oya, Gusa mubabarire, ubagurisha impano mubabarire. wanzaniye. Mureke ngende njye kureba William, nanjye yanzanira igitenge. Okay, genda nawe, ariko ntumutere hejuru nk'uyu Oya, ntabwo wanjye. ngewe ibyo ntabwo njya mbikora ariko. Nyine ariko ntukazane nawe umujinya ugeze aho ngaho. Hanyuma uwo uturukanye hariya ntabwo nawubonaga. Erega nawe ubonye abantu bahagaze kuno kandi ari ibitsina bitandukanye, uhita wimajina ko hari ibindi bintu bigiye Mu mutwe kugira. wawe nta kindi kintu kibamo, ni ibitsina gusa tu. Eh? Tugende mu rugo, tugende mu rugo.